EDPRS. Imbonezabukungu. Ikiganiro cya Ministeri y'Imari n'Igenamigambi. Nkuko twabyumviye mu kiganiro cy'ubushize cyatanzwe n'umuyobozi w'Igenamigambi muri Ministeri y'Imari n'Igenamigambi. Ariwe bwana Andre Habimana, EDPRS ni gahunda y'imyaka itanu guverinoma yihaye mu rwego rwo kurwanya ubukene, guhanga imirimo no guteza imbere imibereho myiza y'abaturage kugeza mu 2012. Izi ngamba z'igihugu z'iterambere zo kurwanya ubukene mu Rwanda EDPRS zikubiyemo ibikorwa biteganyijwe mu gihe cya vuba bizafasha u Rwanda kugera ku ntego rwihaye mu gihe kiri imbere nkuko biteganywa mu cyerekezo 2020 muri gahunda ya guverinoma y'imyaka 7 no mu ntego z'ikinyagihumbi. Iyo gahunda rero niyo mu kiganiro cyashize mwiyumviye cyane cyane aho batubwira yuko ubwiyongere bw'ubukungu bwiyongeje koko mu buryo bugaragara, izi ngamba rero zagiye zishyirwa neza mu bikorwa. Uyu munsi rero umunyamabanga mukuru w'igenamigambi muri Ministeri y'Imari n'Igenamigambi bwana Prosper Musafiri araza kutugezaho uburyo ubu ngubu igenamigambi rishyirwa mu bikorwa, cyane cyane n'uburyo hashyirwamo ingufu kugira ngo tumenye by'umwihariko aho dushaka kugera mu 2012, cyane cyane tugera ku ntego za EDPRS zo kurwanya ubukene. EDPRS ni gahunda y'igihe kigufi ifite intego zayo zihariye iteganya kugeraho. Izo ntego rero zikaba zishingiye cyane cyane ikaba ifite inkingi eshatu za ngombwa. Inkingi ya mbere ijyanye no guteza imbere imizamukire y'ubukungu bushingiye ku kongera umusaruro muri rusange, cyane cyane umusaruro dushora mu mahanga, export production. Ikindi igamije ni gushyiraho imirimo ibikorwa bituma abantu babona akazi ari benshi, employment creation. Iyo nkingi rero turamutse tuyigezeho turibaza yuko ari izatuma u Rwanda abantu bari munsi y'umurongo w'ubukene bava kuri 57% bakagera kuri 46%. Murazi yuko icyerekezo 2020 kivuga yuko muri 2020 tuzaba tugeze kuri 30% y'abari munsi y'umurongo w'ubukene. EDPRS yoyo iravuga yuko tuzava kuri 57% tukagera kuri 46%. Kabona yuko iyo mizamukire y'umusaruro turateganya yuko buri mwaka at least umusaruro uzajya wiyongeraho 8% buri mwaka. Tugereranije n'umyaka ishize twari dufite hafi 6%. Ibyo tukibaza yuko bizatuma revenue per capita income ya buri munyarwanda izazamuka. Iyo nkingi rero ya mbere ari nayo ikomeye. Turabona yuko kugira ngo tuyigereho icya mbere dukwiye gushyiramo imbaraga. Niki ni gushyira imbaraga mu bikorwa byongera ubumenyi mu burezi, cyane cyane gushyira imbaraga mu nyigisho y'imyuga hamwe no mu nyigisho zijyanye na siyansi na tekinoloji. Iyo niyo priorite ya mbere mbona dukwiye gushyiraho imbaraga, skills development. Imbaraga ya kabiri kugira ngo tugere kuri iyo nkingi ya mbere, imbaraga ya kabiri tukayishyira cyane cyane mu bikorwa byo gushora imari mu bikorwa remezo. Mu bikorwa remezo kugira ngo inzitizi abikorera ku giti cyabo uyu munsi bahura nazo zishobore kugabanuka.
ibyo bikorwa remezo cyane cyane ni infrastructure project muri mu byereke energy kugira ngo energy igere kuri bose kandi idahe itaduhenze ibyo bituma abikorera ku giti cyabo boroherezwa kandi bashobora kunguka bigatuma bashobora gupiganwa ku masoko yo hanze to be competitive icya gatatu mbona kizashyirwamo imbaraga no guteza imbere urwego rw'ubuhinzi cyane cyane ku buryo dushyiraho ibikorwa bibyaza umusaruro utubutse ukomoka ku bihingwa no ku matungo no gushyiraho ntuza value addition muri agriculture productivity ikazamuka mu buhinzi kuko turacyafite mu Rwanda yurebye productivity mu buhinzi iracyari hasi cyane ubigereranije na potentialité ifite so turacyafite rero uburyo dushobora kuzamura productivity y'ubuhinzi mu Rwanda icyo nacyo kizatuma tugera kuri iyo nkingi ya mbere yo kuzamura economic growth ikindi twiyemeje mbona cyangombwa muri EDPRS nuko nukubaka urwego rw'imari ku buryo byorohera abikorera ku giti cyabo kubona inguzanyo yo gushora mu mishinga yabo iba productive kuko turavuga yuko economic growth mu Rwanda izaboneka iturutse ku bantu bashora imari bikorera ku giti cyabo it's private sector growth led niho tubona rero kugira ngo rero iyo private sector ishobore kubona ubushobozi birasaba yuko urwego rw'imari rubibafashamo ni nacyo gituma zimwe mu ingamba turateganya yuko private credit no kuvuga credit kubikorera ku giti cyabo izajya izamuka buri mwaka 15% mu myaka yashize yazamukaga 10% gusa so urwego rw'ishora mari rero ni ikintu gikomeye turiho turubaka kugira ngo izafashe private sector kugira ngo ishobore kugira ibyo ngiye ikindi tuvuga muri izo ngamba nuko mu rwego rw'inganda guverinoma irateganya guteza imbere inyongera gaciro kubikomoka ku buhinzi n'ubworozi icyo ni ikintu gikomeye cyane hanyuma mu rwego rwa service murazi ku Rwanda rwiyemeje yuko tuba service hub no kuvuga transformation ya economy kugira ngo abantu bave muri agriculture subsistence ahubwo bajye muri knowledge based society birasaba yuko tu developa secteur de service iyo naho tuzashyiramo imbaraga ikomeye ikindi cyanyuma tubona hakuye gushyirwamo hazashyirwamo imbaraga ni ikijyanye n'ubwiyongere bukabije bw'abaturage ikibazo gikomereye u Rwanda cyane kugabanya rero umuvuduko bujyanye n'abaturage biyongera ni ngombwa ubu turiho turashyiraho policy ya population policy kugira ngo turebe ukuntu igabanya ry'uwo muvuduko ryajya hasi kuko twasanze ari ikibazo kibangamira development y'iki gihugu so iyo ni nariho ndavuga iyo ni ya nkingi ya mbere ya EDPRS ishingiye cyane cyane mu guteza imbere imizamukire y'ubukungu umusaruro tuzamura umusaruro iyo ni izo ni za priorite tubona zizatuma tugera kuri uyo musaruro sustain growth tuyigeraho inkingi ya kabiri rero ishingiye kukubaka umurenge w'icyerekezo 2020 iyo niyo nkingi ya kabiri tukihutisha kugira ngo twihutishe kurwanya ubukene mu Rwanda murazi yuko statistique zerekanye yuko hafi 37% ry'abanyarwanda bakiri mu bukene nyakujya extreme poverty rero EDPRS irashyiraho iyi gahunda
y'umurenge w'icyerekezo 2020 kugira ngo abo bantu bari mu bukene nyakujya bashobore kubuvamwo bazamuke bikure abatishoboye bashobore kuzamuka mu ntuza. Hari gahunda rero hafi eshatu bagezeho, no kuvuga turateganya yuko tuzava kuri 37% y'abari munsi y'ubukene nyakujya bakagabanuka bakagera kuri 24%. Izo nizo ngamba dufite. Extreme poverty izava kuri 37% igere kuri 24%. Inkingi ya gatatu ya EDPRS ishingiyeho ni gahunda igamije gukomeza kunoza imiyoborere myiza mu nzego zitandukanye, mu nzego zose z'igihugu, ari ukubungabunga amahoro n'umutekano, ari mu byerekeye justice, ari ugukomeza guteza imbere ubumwe n'ubwiyunge. Ibyo byose ni ibintu u Rwanda nyirango ugereranije n'ibindi bihugu, ni ibintu tumaze gutera imbere, ariko muri DPRS turateganya yuko dukomeza kubishyiramo imbaraga tugakomerezaho ahubwo tukanarushaho guteza imbere. Muri make ndumva ibyo ari byo navuga intego EDPRS yihaye. Hariho za indicative target nazivuze, ni economic growth ya buri mwaka at least ingana n'8%. Icya kabiri no kugabanya abaturage bari mu bukene tukava kuri 57 tukagera kuri 46, n'abanyarwanda bashobore kubaho kugira imibereho myiza, na life expectancy no kuvuga abantu imyaka y'abantu kubaho ikava kuri 49 iri ubu ngubu ikazamuka ikagera kuri 55, no kuvuga abantu mu byerekeye by'ubuvuzi biki bigakora neza tugashobora kuzamuka. Muri make ndumva aricyo nasubiza mu ntego za EDPRS. Hari ibindi bikorwa byinshi duteganya sinashatse kubijyamo en detail, ariko ni byinshi tugiye muri detail ubwo umuntu yabivuga, ariko ibyo nibyo byangombwa. Nkuko rwo mwiyumviye ko ingamba ari zose, twagira ngo no twumve by'umwihariko uburyo koko dushobora kuzabigeraho. Aho niho rero umunyabanga mukuru w'igena migambi abitugezaho muri aya magambo. Ibyo bintu kugira ngo tubigereho, ikintu mbona cyangombwa ni ishoramari. Ishoramari mu bikorwa bizana umusaruro rigomba kwiyongera. Cyane cyane rikiyongera mu byo abikorera ku giti cyabo. Turavuga yuko national investment uyigereranije na GDP izava kuri 16% ikagera kuri 24%. Ariko bikaba bisaba yuko private sector abikorera ku giti cyabo aribo bashori imari nyinshi, nkuko nabivuze yuko ibwiza kuba private sector led growth. Ibyo rero kugira ngo bigerweho ni ya credit au secteur privé, inguzanyo kubikorera ku giti cyabo ikwiye kwiyongera. Birasaba ko dushyiraho system financier rwa rwego rw'imari, rukaba hakaba reforme mu rwego rw'imari kugira ngo za microfinance na zande zishobore gutanga credit kuri abo bantu bikorera ku giti cyabo, bashobore nabo kugira investment muri iyo ntuza. Icyo ni ikintu cya mbere. Icya kabiri ni uko na leta nayo ku giti cyayo, ni ukuvuga mu ngengo y'imari yayo, ikwiye kugenda izamura progressively buhoro buhoro amafaranga igenera ingengo y'imari y'iterambere ikagenda izamuka. So turateganya yuko twarangije mu mwaka w'2007 public investment iri hafi 70%. Objectif nuko tuyizamura ikagera kuri 13%. Urumva na private sector nayo ikazamuka cyane.
So icyo ni cyambere. Icya kabiri kugira ngo ibintu tubigereho nuko akwiye kujya hahitamwo hahitwamwo ibikorwa biremereye kurusha ibindi. No kuvuga prioritization y'ibikorwa biremereye kurusha ibindi ni ikintu cyangombwa. Muri selection criteria zikajyaho kugira ngo mu mafaranga make igihugu gifite gishobore kuba bishobore gukoreshwa mu bikorwa by'ingirakamaro bishobora gutanga umusaruro uboneka w'igihugu. Icya gatatu ni ugushyira imbaraga mu bintu by'ubumenyi. Gushyira imbaraga ubumenyi kugira ngo Abanyarwanda bose bashobore kugira ubumenyi buhagije. Ikindi cya kane ni process ya decentralization. Dukwiye gukomeza gushyiramo imbaraga kugira ngo hasi ibikorwa byose na resources n'amafaranga ajye hasi aho ahakorerwa imirimo. Decentralization ikomere kuko niho results ziboneka. No kuvuga service delivery kuri local administration niho ikwiye kuba. No kuvuga ko iki gikorwa cyatangiye cya decentralization gikwiye gushyirwamo imbaraga ikomeye. Ikindi cya kane ni coordination hagati ya guverinoma n'abikorera ku giti cyabo, nabyumva, hamwe na coordination hagati y'inzego za leta, better coordination. Icyo nacyo ni mu bintu za factor zituma ibi bintu twiyemeje gushyiraho bishobora gukora neza. Icya kane ni ibi bintu byo gushyiraho system y'imihigo, accountability mechanism, abantu bakajya biyevariwa bareba aho bageze bashyira ibikorwa mu buryo. Ikindi cya kane nuko ameliora ntuza ibintu bya public financial management, icungwa neza ry'umutungo wa leta kugira ngo na make mutungo wa leta make dufite akoreshwe neza kandi atange result. Ikindi kugira ngo habe harmonization na alignment y'amafaranga y'abaterankunga kuri priorite za EDPRS. No kuvuga amafaranga ataruka mu banyamahanga akwiye gukoreshwa muri za priorite za EDPRS. No kuvuga mu biganiro dukorana n'abaterankunga n'aba development partners ikwiye kuganisha kugira ngo amafaranga bajye bayashyira muri area priority area twumvikanye. Ikindi cya nyuma no gushyira good communication strategy y'EDPRS. Nabyo buri muri za factor gusobanurira Abanyarwanda ko bose EDPRS bayifitemo uruhare, ko bose bakwiye kumva ko ari yabo. Ingamba zateganijwe nk'uko umuyobozi ufite mu nshingano ze igenamigambi abitubwira, hazakoreshwa uburyo buzajya bukora isuzuma ryo kugira ngo turebe koko ko intego twihaye twagiye tuzigeraho cyangwa se naho twagaragaje intege nke dushobora kubikosora. Aha rero niho umunyamabanga mukuru w'igenamigambi atubwira muri make uko tuzajya twisuzuma mu rwego tekiniki. Ukuntu tuzamenya ko ibintu twiyemeje twabigezeho, twashizeho system, no kuvuga twashizeho ibipimo muri buri sector byerekana aho turi uyu munsi naho tugamije kugera buri mwaka. Ibyo bipimo twabishyize muri matrix yitwa EDPRS Policy and Result Matrix, irerekana muri buri sector aho duteganije kugera buri mwaka. Rero buri mwaka turateganya yuko hazajya haba evaluation mechanism, ni ukuvuga hajyajya hategurwa raporo yerekana ibyagezweho, ibitagezweho n'igituma bitagezweho. So hariho za structure zashyizweho, statistiki zadufasha n'inzego zindi zose za ministere na za district
twashizeho mekanizme y'ukuntu ya tuzajya twevaliwa izo indicateur ni indicateur zigera hafi kuri 80 muri buri secteur y'ibintu twiyemeje buri mwaka ntabwo ari kuvuga ngo umwaka wa mbere n'umwaka wa nyuma ariko ni buri mwaka nk'ubu umwaka nurangira tuzageza ku banyarwanda ibyo twagezeho nibyo tutagezeho n'impamvu zatumye tutabigeraho kuko ni za objectif quantitatif na za mesures za politique ziteganijwe gushyirwaho kugira ngo izo objectif quantitatif zishobore kugerwaho ibyo rero nk'ubu ngubu tugenda dutanga raporo ya mezi atandatu muri gouvernement ariko raporo y'umwaka wose nizaba iri chiffre yerekana ibyo twagezeho nibyo tutagezeho so mekanizme zirahari ubwo igihe twari dufite muri iki kiganiro kiri hafi kurangira twagira ngo bwana munyamanga mukuru w'igenamigambi muri ministeri y'imari n'igenamigambi musoze iki kiganiro mutugezaho butuma mwihariye ku bantu bose bakurikirana iki kiganiro ubutumwa nageza ku banyarwanda nubwo kubumvisha yuko iyi gahunda atari ya leta iyi gahunda ni y'abanyarwanda bose na abanyarwanda bazayishyira mu bikorwa ni yabo bakwiye kumva ko ari yabo buri muntu akumva ko buri munsi ashinzwe gukora ibintu bituma ajya imbere bituma iyi gahunda ya twese tuyigeraho iyo niyo message ya mbere nashaka kuvuga message ya kabiri nashaka kumvisha abanyarwanda yuko ibi ni ibintu iyi gahunda si ibintu twashizeho bidashobora kugerwaho ni ibintu tubona ko urwanda rwageraho birasaba yuko buri munyarwanda abigira bumwura umurava hariho nibindi bihugu byabigezeho byari biturutse hasi cyane kurushaho urwanda rugeze uyu munsi ndumva rero dukwiye gushyiraho twese tukagira icyizere yuko tuzabigeraho ariko tugakora tugamije kugira ngo twese tubigereho so ni gahunda y'abanyarwanda bose ndumva arizo message ebyiri numva nabagezaho nkaba mbashimiye buri mwaka tuzajya duhura n'inzego zose tuganire turebe ibyo tutagezeho turebe nibyo twagezeho turebe icyo twabikoraho